hari ijambo His Excellency yakunda kuvuga bari abanyarwanda reka namukunde ntibamukundira ubusa yakunda bavanga umutungo w'u Rwanda n'abanyarwanda ubuyobozi bwacu bushyiramo akantu k'ikinyafu technicien bashyira mu bikorwa imyanzuro ya police makers bo mu Rwanda bikubita gashya iyo Mana yaberetse ko urukingo rurimo 636 izanabereke formule y'urukingo rwa nyarwo rutarimo 636 Imana iri kuvuga niyo mbona muri Bibiliya cyangwa yaba barayishyizemo amazi bakayifungura imba iyerekwa muri lockdown iri kumanukira n'ubundi nitoro warirye nongeye kubashimira abakunzi ba Kwezi TV mbashimira uburyo mukunda kandi mukurikira ibiganiro bitandukanye tubagezeho tuzana bari mu mujyi wa Kigali bamaze iminsi muri lockdown abantu baryama bakananirwa kuryama kandi bazi yuko nta kindi bazakora kitari ukuryama byuko kazenguruka inzu byumba byose ukabimenya hanyuma tuzana bari mu ntara nabo bifuza kugera i Kigali ariko ntibakundire kubera ibi bihe hanyuma none bari mu bihugu bitandukanye nabo iki cyorezo cyageze ahantu hatandukanye kandi kigira ingaruka zitandukanye ku bantu bose hirya no hino ku isi uyu munsi turi kumwe na Apotre Mutabazi nawe ubi Kigali byagizwe mu ruhare inzobere mu kuryama akabyuka kongera akaryama bimeze gute muri ariko abonye uburyo lockdown ifite amateka atandukanye na izisanzwe ubundi izindi lockdown umubare waragabanyukaga ariko iyi ngiyi babibaza abanyagicumbi ariko ntibabafungiranye nk'abo Musanze da Musanze ariko ni saa moya babashyiriyeho gusa harya ntabwo bigeze babafungirana kandi ikindi Musanze hajyaga abantu benshi b'abakerarugendo ku buryo bitandukanye n'igicumbi se asanzwe birira iki ko nta n'ibyo baba barya buriya igicumbi ushobora kwira bashaka kuri mu duce mu Rwanda tubinyuma bijyanye n'ubukungu buriya ariko umunsi umwe yigeze kubaho umuyobozi nakundaga yafataga umwanya wa mbere cyangwa kabiri mu gihugu izina rye sindibuza ariko abantu benshi bararizi wewe yari umuhanga ku mihigo yarabanzaga akanikurikira ariko nyine abantu bari muri quartier bakagata ibintu tugira aba mbere birira imibare se abo wasize mu rugo ibyumba iyo babashije usanga bazi nkomoko y'iriya mibare ya covid nyinshi ibyuma ngira ngo niho hamwe mu hantu hari imibare myinshi nyuma ya Kigali ntago mbasha gusobanukirwa no gukurura impamvu Gicumbi haba hibasiwe ariko buriya abantu bohereza amabwiriza rega buriya iyo covid iri kuzamuka mu mibare mubahiriza amabwiriza ubundi bindi mukabiharira kumenya ko kureba ko imibare yamanuka shobora no kuzamuka atari ko covid yabaye nyinshi ahubwo kubera ko bapimye benshi mu gihe yari iri hasi akaruko bari bapimye bake so mu by'ukuri rero navuga ngo ubu uyu munsi abantu bose baryamye amajanja bategereje impapuro z'imihoho Apotre hari ibintu abantu benshi bari kugenda bavuga ku bijyanye n'urukingo rwa COVID-19 abantu benshi bavuga bati ruriya rukingo bakristo mwitonde murarye muri menge inyamaswa ivugwa muri Bibiliya mu gitabo cy'ibyahishuwe naha ruzingiye cyane ikimenyetso kigiye kudushyirwaho ndetse nagiye muri ibintu bitambuka ngira ngo wenda ntabwo biri ukuri ngo hariho ngo igihe cya lockdown kumbese plan imwaka uko bayiteguye uburyo abantu bose bazagenda bahatirwa gufata urukingo utarufashe ntemerewe kugira ahantu hajya traveling n'indege ntemerewe kuhabwa visa mu gihugu runaka ntemerewe gushopinga online n'ahandi hantu bisabira ko umuntu agaragaza umwirondoro we ibintu nk'ibyo ngibyo biri kukwira cyane mu bakristo ibintu nk'ibyo bivugaho iki ndumva ikintu navuga kandi abantu bagomba kuzirikana bakanocyumva cyane bakanacyumva neza ni ikintu cyo kumva ko iyi minsi ya pandemi ni igihe abantu bakoresha impano ibihishemo buri wese asa n'uwigiramo yo gukwirakwiza igihuha buriya umuntu muri we agira umwuka wa journalism kandi atabonye mikoro ngo atwike ashaka gutwikira muri quartier ashaka gutwikira no YouTube aho yaziye umuntu afata telefone agahita yifata agahita atwika bikabirangiza donc ubona ko abantu icyo kintu cyo gukwirakwiza ibihuha bakeba batangira kugishyira ku rundi rwego nkavuga rero ngo ntago ari ku bundi abantu barakwiye kujya inyuma y'ibintu nk'ibyo
cyane cyane yuko abantu ibyo babigira byose kugira ngo se biganishe n'ubundi ndiyenda urukingo muzarufata tu. So ariko ngiye ko arumbajije abantu babihuza mu bya Bibiliya bakavuga ngo ruriya rukingo niwo niwo harimo umubare 666 ni ukumva ibintu nabi, kandi ibyo ntabwo ari ubwa mbere baba babyumvishe nabi. Ikintu kintangaza kuri ibintu by'ibihuha, umuntu azana igihuha kimwe na kigahitinga abantu bakakijya inyuma, bikazagaragara ko cya kintu cyari igihuha, hanagaragara asaba abantu imbabazi ati buriya nawe nababeshye cyangwa se nabazanyemo igihuha, akongera ahubwo akazongera kuboneka undi munsi afite ikindi gihuha gitwika. So ngo hari abantu bameze gutyo, ntaho bihuriye rero ku rukingo kuruhuza ngo n'umubare ngo n'ikimenyetso. Neza bigeze bavuga yuko umubare bazawutera abantu mu rushinge, ko umubare ari ikimenyetso bavuga ko ari ikimenyetso abantu bazaterwa kashe. Ikindi abantu bagomba kumva, uretse ko nanjye banga ubwo se bafite ihe view icyo bita eschatology. Muri eschatology hazamo ikintu twita a millennium, post millennium na millennium theory. Ni uvuga ngo hari abantu bemeza yuko imyaka igihumbi ivugwa mu byayishuwe yarangiye, ngo nimba yarangiye yatangiye 1945 ndumva n'abayehova bashobora kuba bari muri iyo sense, ngo kuntu mu ntambara y'isi yose ngo buriya nibwo Satani yaramanukiye isi bagahita bakabihuza tayari. Ariko abantu bajya bitonda muri ibyo bintu kubera ko abantu bamwe bagiye ku musozi bajya gutegereza, ari naho havuye ijambo buriya abadive, donc adventist bisobanura bategereje. Aho hantu rero mbere bari ababatista bajya ku musozi, abantu byaba babigurishije mu mwaka w'1900 ngahe rwose, baragenda bategereza ngo imperuka igiye kuba. Birangira bamwe barambiwe bacaho, abandi basigara bategereje. Icyo kivuyeho muri 2000 nabwo abantu barategereje. Ibi bintu by'amateori ya eschatology y'abantu azana iminsi akayikudetayira, abantu bita Branham nabuze barakubwira tumva Satani yamanutse kuri itariki ni atari inama yabereye muri Amerika ni ihura n'uyu bese ibintu byose bakagenda babihuza bagahita bahuza n'ijambo rivuga ngo abanyabwenge nibo bazamenya ibyo bihe. Ariko ikibazo abanyabwenge barabimenye ibyo bihe mu 1980 bajya ku musozi bamarayo igihe n'amezi nta nubwo ari igihe gito. So ibi bintu rero abantu batangire kubona yuko nese tuzakomeza abantu bajye baza badukoreho ubufindo bwabo ngo nge nabibaze neza ngo ubundi rura rukingo ngumure n'ukuntu barukora. Umuntu usanga yirirwa ku musozi muri siyanse nta kindi kintu yarazimo, ubundi agatanya gusobanura uburyo ngo ibintu bya nanotechnology ngo na 5G ngo ngo ibyo bintu by'ibihuje ngo kandi ngo na Bill Gates akakubita akamanura nk'umuntu uri gukora factorization y'ikibazo kabisa cya kindi bamanukura umuntu akakimanuka kubita akageza hasi agahita agatenge. Ubundi ndi umuntu uzi kubara ibihe n'ikirere ni ibihuha ni bongo. Abavuga ko Imana yababwiye nta Mana yambwiye ngo mbavuguruze, ariko ndabakemanga ni ukuhuzahuza ibintu. Ese Imana isigaye icunga ibintu byamaze kuba kari bwiha abantu message, ntagaruka Imana ikora. None hari ikintu nshaka kugira ngo nihanangirize na nihanize abantu basigaye basenga Sekamana, basigaye basenga Bayali cyangwa Nashera na Sheroti ngo covid ni ngo nijyana Imana ngo nakanyafa Imana ashatse gukubita abantu. Yewewe kubera iki? Ngo urabona ngo ubutinganyi ngo bari kubwemera ngo n'ibihugu bikabisinya amategeko ngo na Amerika urabona ubutinganyi. None ko ubutinganyi hari bukuba ubw'isodomo wenda nk'inshuro 30. Imana imanutse Sodomo wabonye yaraserutse muri covid akangaka akarwarwa n'abantu 100 bose bagakira. Mu Rwanda akaba bamaze gufatwa nk'ibihumbi 20, ariko akaba bamaze gupfa abantu batarenze 200. Imana yamanutse gutsibura abantu, imanutse ntago ari uku nguku. Mu magambo make hari n'igihe umuntu ashaka guhuzahuza ibintu nkavuga, ariko Imana uri kuvuga niyo mbona muri Bibiliya cyangwa yaba barayishyizemo amazi bakayifungura, kuko wenda barayifunguye nabyemera. Ariko nimba ari ya Mana El Shaddai, Jehova Nisi ibendera ryacu, Jehova Sabaoti Uwiteka intwari mu ntambara igira ingabo z'abamarayika buzuye ijuru, shaka mubwire yamanutse gukubita abahungu bo mwisi.
erega umukororombya wagiye hiravuga ati buriya mwabahungu mwe mukomeze mwikorera ibyo mushaka nzabahana umunsi umwe nzaza tubarane umunsi umwe. Ntago ari ibintu rero byo kuba Imana yaza ngo okay abantu bazi Imana iramutse ishatse guhana mu isi abantu babaye babi bazarebe iby'umwuzure wo kwa Nowa, barebe ibyo ku bw'Isodomu ni Gomora, barebe bamenye ngo iyi Imana izanye inzara mu gihugu. Imana izana inzara mu gihugu, mu Bibiliya niko hagaragaza umugore akarya umwana yabyaye akamuteka. Icyo gihe rero iyo umuntu ari guhuza nk'inzara wenda yo mu Bugesera ngo buriya n'igihe Imana izanye wihuza ibintu. Inzara yo mu Bugesera ni toto. Iyo mu Bugesera ejo bundi nta nubwo abantu bari inguri wenda nko muri za Matemane na za Gateke na za Nyarute nk'inzara zabaye amateka y'u Rwanda. Ariko abantu nibadatangira kubona ibyo bintu neza ngo bakurikizanye base n'abakurura amateka, bazongera bahure n'umuntu urimo babe ahuza ibintu n'Imana babyemere. Nge ntabwo nemeranya n'umuntu ushaka guhuza Covid n'ibihano by'Imana. Kuramo amasomo kuramo, ari bibantu ngo Imana ngo ashaka kwereka amadini ngo ko ngo mu rusengero atari waba Imana ntagaro yabikubwiye se wibihuza byabaye kuramo isomo kuyemo ariko wibihuza. Hari abantu bazi guhuza ibintu buri kantu kose gateye bahita bagahuza n'impamvu, bahita banakabonera impamvu. Rero icyo ni ikintu cya mbere abantu babanje kwibeshyamo. Icyo ngicyo kirahitinga, dore ko nawe wagira ngo bashaka hiti, kirahitinga ngo ni inkoni y'Imana, kirahitinga ngo ni ibihano by'Imana. Icyo kivuyeho haza ibindi bihitinga. Umva ngo nyuma y'iyi Covid ngo hazaza indi ngo irenze, ngo hazaza indi version ngo ikaze ngo irimbura. Iya mbere mwananiwe kuyihanura mu gihano ya kabiri. Urabona ko abantu hari ukuntu rimwe na rimwe abayamwumvisha icyegeranyo cyo kuri YouTube cyakozwe n'umuntu runaka, yacyumva kikasa n'icyo influence ibyo atekereza akabakubisa yari ngo Imana imuhaye message. Undi muntu yaraje aratubwira ngo abantu nibasenga iminsi 2 ngo mbere y'itariki zingahe, ati musenge 2 mbere y'uko itariki zinizi zigera. Nje ko Mutabazi ntayisenze ntunsanze hano mu Kagarama, uwo kutayisenze sinkureba. Urabona yuko umuntu araza akavuga ngo nimudasenga iminsi 2 murashize, ntituyisenge ntidushire twariza ntitunamubaze ngo byagenze gute. Ahubwo abanyamakuru babaha mikoro bagatwika, bazajya banagaruka batwikireho n'ubundi ya minsi yageze ati abantu babaye iki, ibyo wavugaga bimeze bite. Uribuka wa mwene wanyu, ubwo muze mwene wanyu koreka muvuga butumwe mugenzi wawe, sinzi niba ari mu bishop cyangwa niba ari mu pasiteri, wa mugore Covid ikiri mu bindi bihugu hirya kure, yaravuze ati ntizagera hano, twebwe Imana dukije bora Imana yambwiye yuko uri ariko buriya yararenganye, uri abayivugiraga muri rusange mu buryo bwo kwatura mu kwizera kwe. Hari undi wiyamamaje ari monogoza, yabikoze kuri audio narayumvise, ngo abanyarwanda ngirambwe ngo nta munyarwanda ngo n'abari mu mahanga ngo agapfa kufite ubwene igihugu bw'ubunyarwanda ngo nta numwe izica muvandi ubusari katagarutse ngo bamuhe kamera adusobanurire mwigisha tubwire. Cyangwa niba wundi ngira ngo ni oya ntabwo wenda turi bice ku ruhande kuko ibintu byavuzwe ko nzi ko kigiye na RIB yashatse gushyiramo intervention yayo kuko byari message ishobora kubya abanyarwanda. Ngira ngo ni Bishop Rugagi aho yari ari we yavuze ko asengera abantu igakira. We yavuze ko asengera abantu igakira. Ariko se buri ufite ikibazo ku ruhande rumwe nimba Rugagi yavuze ati ngenda hariyo nasengeye irakira. Ko hari na za sida aba bishop basengeye izigakira, abo profete ko reka buriya ibintu byo mu Mana RIB izagerageza kutabyinjiramo cyane. Ariko nanone kuba RIB rese mukareka message gasa nakabwira abantu kati mwitonde nabyo ntago ari kibazo. Ku ruhande rumwe ibintu byo mu Mana tuzi ko bikora gutya, umuntu ashobora kuza afite sida ukamusengera gakira, hakaza abandi 10 bayifite ugasenga imyaka 7 igashira nta numwe uranoroherwa. Kandi wa undi waranasenze paf tik tak rimwe na rimwe utarunazi ko afite sida, ukumva ijwi rirakubwiye ngo hano umuntu ufite sida irakize azajya kwipimisha, utari no gusengera abarwayi. Wazafata abandi ukabashyira mu giterane cyo gusengera abarwayi ugasenga. Ibintu by'Imana ntago ari ibintu tik tak nkaho uri telekomanda. So mu by'ukuri rero ashobora kuba abantu yasengeye bayifite bagakira, kuko hari n'abantu bayigira bagakira batagiye no kwa muganga, umubiri wabo ukayikombata donc ukagira ubudahangarwa bwabo n'ubwirinzi bw'umubiri bukabikora. So ibyo rero byakura umukozi w'Imana
kumva ko yasengera umuntu ufite covid, ariko icyo yakirinda ni ugusa n'uwemeza isi ko abantu bareka izindi ngamba zo kwirinda n'inkingo n'imiti ngo umuti wa hano wabonetse. Ni nko wenda n'urugero, none se ko hari abakozi Imana bajya basengera kanseri zigakira, ubu tubuze umuntu ufite amafaranga yo kujya kwishyura treatment za kansa ahantu ibihugu byateye imbere bizivura, babuze abantu se kujya ibutaro? Oya rwose. Ndanabyibuka hari ubuhamya buhari hanze bw'umudamu w'umuhanzi umwe gutyo uzwiho muri gospel. Umudamu we yari ari ibutaro, umusatsi waramushizeho, marayika aramusanga mu nzozi aramukiza. None se ngo yajya gutanga ubuhamya, atanga ubuhamya ko Imana yatanze isezerano kumukiza kandi ikamukiza mu nzozi, ariko amukizije ari ibutaro, ndetse n'abaganga barangije baramupima babona ko yakize. Rero nkaba navuga ngo nimba Rugagi asengeye umuntu akavuga ko yakize yari yarwaye, ese yamusengeye ipimo bigaragaza ko arwaye? Yego. Amaze se kumusengera bamusema ibipimo basanga yakize? Icyo nicyo tugomba kureba. Gusa nanone abantu ntibatange ubutumwa ko mu bihe nk'ibi ngibi abantu biba byoroshye ko wabazanamo igihuha kikabafata, biba byoroshye ko wabayobya bikabafata, ariko abantu bitonde. So mu by'ukuri wari uvuze ngo abantu bavuga ngo mu miti ngo mu nkingo harimo umubare 666. Abo bantu babivuga ko covid yo ihari bazasenga igende. Abaganga babashije gukora covid, babashije gukora umuti, bo babona berekwa yuko kuri 666. Iyo Mana yaberetse ko urukingo rurimo 666, izanabereke formule y'urukingo rwa nyarwo rutarimo 666. Ubundi ibyo nibyo bitabuca amazima. Umuntu Imana yeretse ko urukingo rurimo 666, azabanza ambwire ngo rura rukingo rukoze gutya, anyereke formule yawo. Iryo yerekwa ryakweretse ko ruri n'umubare, rinakwereke formule yawo y'urwo rukingo. Uvuga uti nge narubonye rero rukingo rugizwe na COD NHCl, donc iriya formule chimique yawukoze simbizi. Nimba ari formule biologique ntacyo aza yiduha tubwiye ati n'ikimenyimenyi impamvu mbereka ko amakuru niviriyeyo, mbese niviriyeyo bategera ibwabo babeshya byinshi. Hari ukuntu twatubwira ubwira umuhanuzi ngo ibi ni bakabwira ngo twe twigerayo we, abigerayo rero reka mbatume kugira ngo mwigisha tubwiye dore rwose ikimenyetso, wenda tubwire nka formule igize uriya muti uri kuvuga ko ufite 666, wenda natubwire n'ukuntu 666 bayinjizamo. Naho ubundi ibindi ni ukudukubitira mu gafuka nk'uwatubwiye ngo dusenge iminsi 2 tudapfa. Ntayo twasenze turiho, cyase yavuze 2 dusenga 7, cyase yavuze 2 turi mu 7. Nese ubundi ko twari turi no mu mazu ubundi ko iyi minsi ari gusenga, ubundi abadasenga mubayeho muti. Ubundi nge nanabibariza ubundi mu tuganire, ubundi abadasenga babayeho bati, mbese muraryama mukabyuka mukagira gute? So urumva ko rero abantu nibasenga ariko badasengeye ko umuntu yaduhabije, yatubitse mu ubwo. Njye nsanzwe ufite na yibiri manza nayahagarika kugira ngo hatutazanagira ngo umuntu yaravuze ngo nakubitiye umuntu mu gikombe namuzamura mukubitira mu mpinga ngo atayabona ihango yamumfashije. Rero tuzagira ngo mubo wateretseho cyangwa se abo washyuhije nabo watekinitse cyangwa se nabo wabitsemo ubwo banange narindimo. Rero abantu birinda ibintu by'ibihuha byabo ngo imitirimo. None se wananiwe gusenga ngo corona ihagarare, urangije unanirwa no gukora umuti muri laboratoire wawe, Imana yawe inanirwa kwereka urukingo rutarimo umubare 666, irangije ibona ko yagwa message yo kubuza abantu gufata urukingo ruriho. Ndikumva ngo nakugira inama yo kugira ngo leta y'u Rwanda igufukuze ujye kwa Magufuli, kandi nawe yagufukuza. Hari igihe Tanzania yigeze gufukuza abanyarwanda, mukibushatse kumanuka muri benshi nawe yabafukuza, muranzanira corona. Meme nyinyi munaneta corona hapa. Apote abavuga butumwa bitware gute muri bibi? Abavuga butumwa ni baceceka, ariko ubundi kuki bashaka gutwika ahantu hose kakagate kose bagomba kwatwikiraho. Umuntu yananirwe kubwiriza abantu abonye kororeje, ngo nimwanze kwihana ngo ndababonye sha. Oya, ibya ndababonye babireke, ategura ivuga butumwa rye azif corona itari hari. Kuki se Ebola isatabwirije kuri Ebola?
ese ubundi ko korona atariyo yica abantu benshi, malariya ko yica abantu barenze aba korona, kuki atabwirije kuri malariya ngo ajye ahagarara ababwire ngo nakora igiterane cyitwa ngo malariya hogopa malariya repent, hogopa malariya wihane? Oya. Rero ibintu byo gutwikira kuri iki cyorezo kubera ko kiriho gikurikirwa n'amakuru arimo rumazi menshi, harimo uncertainty nyinshi, donc ibintu byinshi ntago bifite amakuru yizewe, ingamba nyinshi zifatwa ntago tuba tuzi nimba ziri bukore. Hari igihe dufata ingamba nkuko nabikubwiye ngo iyi session yo ifite umwihariko, ingamba zigafatwa imibare ikiyongera, nuko bari mu nzu yiyongeye anaza nubwo ari mu nzu nibajya guhaha ntibagira gute byanga bikunda, ntago abantu bari muri mu nzu complètement ko byamera kose rero ntabura faye cyangwa se ntuzi. Rero nkavuga ngo abavuga butumwa nibashyira umupira hasi, bakora iki? Abantu baracyafite karande, baracyafite inyatsi, abakobwa baracyabura abantu, ntari n'undi kuri nuko abakobwa baracyahari kandi biburiye abagabo, barataranitse abandi barakaranitse, abantu akazi karacyari akibura, ntawe uri kukureba, navugaga kugira ngo ntawe uri kukureba. So magambo makeya nibakore deliverance yabo ngabo, sibyo? N'abasengera covid baba yiretse rwose, bayiharira abaganga bo, basengera abantu bafite inyatsi, basengera abantu bafite karande, basengera abantu barwaye kuvuvuka, basengera abantu bafite ibintu by'iminkanyari mu maso. Abo gusengera se barabuze, aho kubwiriza abantu baprofise corona, n'ubundi babwiriza abantu bararushye, kuko bireba nta mahoro umunyabyaha, n'ubundi umunyabyaha nta mahoro atunze. Mufatira aho ngaho, n'ubundi ufatirane kari mu nzu, ukore ivugabutumwa ariko ritarimo guhamura abantu. Ese kamubaze Theo, ubu twohereje abanyamakuru cyangwa biro statistique bakayirekura, ngo aho corona yazi abantu bakabwiriza basa nabishingikirije kuri corona, mu ndari n'imibare y'abantu batuye agakiza, uzi ko ushaka gusanga nta bantu barenze 100 kuva corona yatangira kugeza uyu munsi. Mu gihe abavuga butumwa bari hariya ngo ko mwambara, ngo ko mwisiga ku minwa, ngo washyira agapfukamunwa warangiza ukayisiga, umuntu agahita azamukira aho ngaho. Oya, ibi ni ugushaka gufatira free, ni nko gufatira imyuka ku kateye kugira ngo ubone uko ubwiriza. Kamera nk'umuntu umwe yagiye kubwiriza i Burayi, agenda afite ijambo rivuga ngo nje kubabwira Imana imara inzara. Ageze asanga abantu bose ari mu rusengero barisaza, bafite umuto ya 65 kandi bose kuva bavuka ntawe uricwa n'inzara, ntawe uramara umunsi atari kuva bavuka. None bakajya avuga ibintu bakamureba nk'umuntu afite ikihe kibazo, kamera nk'umwana ubwo njya kuryama natariye narya umuceri n'ibishyimbo. Ese umuntu kumubwira ibyiza, no wowe waje hari akantu wumva kuri bufatireho apui kakwinjiza mu mavuta cyangwa se gatuma ubwiriza, ariko bije kurangira usanze ntaho bihuriye. Rero warumbaje ngo abavuga butumwa bakora iki? Abavuga butumwa nibakomeze babwirize Yesu wabambwe. Muri message ya Yesu ku musaraba ntago harimo covid, ubundi covid uyizanye mu. Turabona iki kibazo, kuki wumva ko ikintu cyose kibaye ivuga butumwa ryawe rigomba kuba linked kuri inkinga kuri cyo? Abavuga butumwa rero nibumve ko bashobora kongera kabwiriza batavuzemo ijambo covid, cyo kozenda konfinoma ko ari fact y'ikintu turimo. Wena nibizu uvuga uti nk'ubu turi mu nzu, fata ibihusenge usome bibiri utasomye, wongere ugire ubusabane n'Imana, ariko nanone bareke kwinjira mu mizi. Ese ubundi nimba abaganga baracecetse, uza abadokiteri dufite mu Rwanda buriya, ariko wumve ngo dufite intyoza n'inzobere mu bintu zitari kuvuga, noneho hakazamuka umuntu wakanyarira, ni uri gusobanura nano technology 5G, umubare 666, noneho n'abasilamu bateyemo basigaye babarangoye ngo corona ngo 19 bakabara imibare n'akagofero na suna hasi agahita kwereka uburyo ari ibyahishuwe. Noneho ngo nimba tugezaho ukabona n'umukristo arabikoherereje, we njyewe aposo uranyoherereza umusilamu haji ntuza mufuti ntuza uramunyohereza arimo anyereka iby'imperuka y'ibihe, none se ubungezaho mbwirwa eschatology no mu mizirima kameme.
urabona yuko abantu bakeneye kureba ibintu bakitonda, bakareba ngo nimba mu mizirima ari guhuza imibare akagira 666, ibindi ntabwo mwajyaga mwemeranya kuba Yesu ari umwana w'Imana, ntiyajyaga byemera, ariko ati Allah Akbar, korona 19 irimo 666. Abantu bajye banareba, wenda n'urugero ugasanga umusiramu no muri Tanzania iwabo nta ngamba bafashe, ntibambara agapfukamunwa, nta rukingo bashaka gufata, ntuza Magufuli yarangije bati ntabwo tuzafata. Urumva ko uriye byamworera kubabwira ati uru rukingo rurimo uyu mubare, asa n'ushaka kubereka ngo twebwe iwacu ntabwo tuzafata. Ariko nabo impamvu kutarufata nuko leta y'iwabo yarangije kwemeza kutarufata, ntago ari uko leta yavuze ngo barufate we ntarufate. So mu by'ukuri rero navuga ngo abakozi b'Imana ahubwo nibaboneke bakangurira abantu gufata urukingo. Ni warumbaje ngo bitware gute? Nibaceceke bafunge kinywa, cyangwa se nibajya kuvuga kuri covid bakangurira abantu gufata urukingo, bakangurira abantu gushyiramo distance, bakangurira abantu kwisanitize, bakangurira abantu kwikingirana mu mazu yabo bagasenga, ahubwo batanga iyo message. Kuko ubundi umubwa butumwa ashobora kubwira kuko twe tubwirira abantu mu mwuka. Umuntu umwe ngo yabaje Papa te kubera kimwe mubwiriza abantu ngo bature bagature, kandi twebwe twashyiraho gahunda z'imisoro bigasaba yuko ushyiraho na polisi igomba kubakurikirana n'inzego zibakurikirana. Timwebwe muri mu rusengero mu kiliziya mukabwira abantu muhaguruke, barahaguruka, mwicare bakicara. Ati twebwe tuba dufite n'abantu bafite kiboko, dufite kashe na kasho, ariko abantu bakatudadangirana umutwe. Ngo umuntu w'Imana aramubwira ngerega twebwe dusezeranya abantu ibintu bitagaragara, mwe musezeranya abantu ibintu bigaragara, musezeranya abantu umuhanda mujya kwiyamamaza, manda yawe karangira umuhanda ntawuje. Atari ko twe tubwira abantu ijuru arinda pfa n'ubundi ntaryo abonye, nta nubwo yaza kubikwishyuza. Atubwo rero twebwe ibintu byacu ntoya mwate dukubitirana mu gafuka udashobora kukikuramo. Ariko wenda bivuze nk'urwenya, ariko nshatse kugaruka ku kintu kivuga ngo ubwo dufite ubwo butware bwo kubitira abantu mu gafuka badashobora kwinyufura, nitukabakubitiremo tuganisha mu byiza. Leta ishobora kubwira abantu ngo bikingirane, none se nubizi ko wa mutipe y'isume ntiyamanutse agakora umuti, nubanga igitego ku mugoroba iyo kijyamo kabera kabisa, akazi kari kumukomerera, kari kuba kagifasha indi ntera, kuko ntabwo ari kubahagarika. Kandi abonaga abantu baryamiye amajanja, mbese bameze nk'abantu abantu bashaka no kumariramo ingeso yabo. Buriya umuntu iyo habaye incident zitandukanye, abantu bazi ibintu bya sociology, abantu basa n'abashaka no kumariramo ikibarimo. Nubango rero igitego niyo nzima gishyiramo isugira harya, iyo isugira cyangwa rwatubyaye gusinzi buriya abantu nibanseke, abantu badafana umupira wo mu Rwanda tuzisugira ko niwashyizemo igitego. Ubwo rero ku mugoroba nagiye kubona mbona Gine bayikubise umutuku, ndavuga nti turica umuntu, ndatangira nisume ndayegereza, ndavuga nti turica umuntu. Nahise nyimanika, ngiye kubona mbona sinzi urimo Olivier niba ari inde bakubise nawo umutuku ku munota 54, ndavuga nti ubwo baye umutuku umwe ku wundi mutuku karabaye. So ariko ubwo nashatse kuvuga ngo mu gihe leta yibwira abantu ngo bagume mu nzu, igitego cyajyamo bagasohoka baguruka, umukozi w'Imana washobora kubaheza mu nzu akoresheje ya autorité yo mu mwuka. Abantu kandi burya no mu nzu babona na byinshi bakoramo. Abantu bashobora gukoramo amasengesho, bashyiraho lockdown y'iminsi 14, agahita bategura amasengesho y'iminsi 14, akajya azinduka yihamagara. Uzi amayereko abantu bari kuzasohokana muri lockdown, ariko umuntu wese muri lockdown murabura ukabona amatama yaraje, ameze nk'umuntu nyine uri kuvugiriza kubera iki nyine ufite ku rufaranga aratamira. So mu by'ukuri rero abakozi b'Imana iyi lockdown bayikoresha babwiriza ibindi bisanzwe ko Yesu ari hagije, ntago akeneye ko umugerekaho corona kugira ngo ukunde wentimida abantu bakizwa. Cyane cyane yuko kwentimida abantu ntibinabatera gukizwa ugereranyije n'irindi vuga butumwa, kubwira abantu urukundo rw'Imana, ko biravuga ngo ineza y'Imana nitera abantu kwihana, ineza y'umwami niyirehereza abantu kwihana.
ntabwo ari iterabwoba ry'abavugabutumwa b'iyi minsi batwikira kuri cano. Mu by'ukuri rero abantu bareke gushakira hiti mu kateye. Ikindi wumve ko nimba uri kuvugira Imana nuvuga ibintu abantu ntibabibone. Urugero umuntu akaza ngo rero ngo mpawe ubutumwa ngo mbwa ngo abantu badasenga iminsi 2 cyangwa se ngo abantu ngo mwitegure impfu zikaze cyane, ngo mwitegure ngo abantu barashize, abantu bakacyara kuri cano bagatwika mwitegure abantu barashize, ukajya kubona ukabona ingingo ziraje abantu barazifasha ibintu bigenze neza. Undi agaterera hariya ngo batangiye kuvuga ngo ko abantu bari gufata inkingo bari guhura n'ibibazo bari guhura n'imitwe ibizengere, ukavugana n'umuntu wafashe urukingo avuga ati kuva narufata ntacyo ndaba. Ese ubundi ko hari n'abantu bashyiramo bino bintu byo kuboneza urubyaro bya planning familiar bikabagwa nabi, ko ntarabona abantu bazindutse bavuga ngo umva ngi planning familiar irimo 336 kuki ntarababona? Kandi ko nkazo harabuzigwa nabi zimwe bakazereka bagafata izindi. Erega ibintu byose by'ubuvuzi uko byamera kose na muganga umuti wose aguhaye arakubwira ngo nukugiraho effet negative uzaze nguhindurire. Yego. Muri iyi minsi wenda dugana ku iyo sije y'abavuga butumwa, hari abavuga ngo abavuga butumwa muri iyi minsi n'abantu bafite business z'utubari shaka bari ku kigero kimwe cyo gukubitwa cyangwa se cyo kumererwa nabi kuko aho bakuraga bose byaranze. Akabari ntabwo abantu bashobora kunywa inzoga mu mwuka, ariko twebwe ushobora gukora muri wireless.